benshi mu misozi yitwa u Rwanda hirya no hino mu turere mu mirenge mu midugudu ndetse no mu masibo usanga kenshi yitwa amazina aryoheye amatwi no kumva uko yitwa ugasanga ari amazina yubakiye ku bigwi n'imihigo ariko nanone ugasangwa arangwa n'ibihe yagiye yitwamo cyane cyane amateka mbere ku Rwanda rubaho ihangwa ryarwo ibako ryarwo ndetse n'isenyuka ryarwo hari imisozi yitwa amazina bitewe n'ibikorwa byahawaye bikahasiga umugani ari n'imisozi yitirirwa abantu n'ibintu kenshi na kenshi mu mujyi wa Kigali ariho tugiye kubimburira usanga imisozi yawe hitwa ishingiye ku biti inyamaswa ndetse n'ibindi bintu muri iki kiganiro tugiye kubimburira ku musozi amateka yawo y'umusozi wa Kiyovu uzwi cyane mu mateka y'u Rwanda ugenda wamamara hirya no hino abantu benshi batazi inkomoko yawo niyo tugiye gutatura rero kugira ngo tumenye aho inkomoko y'umusozi wa Kiyovu inyito yawo yaba yaravuye asaga muri za 400 uko u Rwanda rwagendaga ruturwa nibwo umuhungu wa Rurenge witwaga Mwongera na nyina Nyirabwanacyambwe bamanutse mu Rutsiro hari gakondo nkuru y'abasinga mu budahano bwishaza baraza barangajwe imbere na Mwongera ndetse na nyina babwiwe na Rurenge warise ati ambuka uje mu burasirazuba bwo hagati mu gihugu cy'u Rwanda hanyuma muhangemo igihugu araza koko aragihanga agihangira hariya mu mudugudu wa Nyirabwana mu kagari ka Kibagabaga urumva Nyirabwana ni impine ni Nyirabwana cyangwa ariho gakondo nkuru y'umuryango mukuru wabongera kuri gisekuruza cyabo kuri Mwongera wa Rurenge bahanga igihugu bakita Ubwanacyambwe bakitire nyina witwaga Nyirabwanacyambwe ubusanzwe icyambwe mu Kinyarwanda bivuga igikari Nyiracyambwe cyangwa Nyirabwanacyambwe ni ukuvuga Nyirabikari nuko kuva icyo gihe amateka uko yagiye arushaho kuzamuka niko abaturage barushaho gutura akarere k'Ubwanacyambwe baragatura baragatutira baragatura bakarimamo gakondo z'ubutaka mutuwe igihe cyarageze umusozi umwe uri mu karere ka Nyarugenge kuri ubu uturwamo n'inzovu nyinshi zibamo ziharema indiri zirahororokera zirabwagura ziba nyinshi koko ku buryo wahageraga yabonaga ko zarahagize akarima kazo kuri uwo musozi nibwo habayemo inzovu izirongoye yari sekuruza w'izindi noneho abaje kuhahiga zikabirukana zamara kubirukana bakagira ubwoba bagahunga kuko uwo musozi kuri uwo witwa mu Kiyovu hari hakikijwe n'imisozi myinshi yari tuwemo abatwa barabahigi nka Kimihurura hariya mu myembe nka Mburabuturo hari igikondo ndetse n'umusozi witwa Kabatwa hariya ku Kacyiru aho hose hari hatuye abaturage bazaga guhiga muri iryo shyamba kuri ubu aho bita mu Kiyovu cy'abakire nuko kubera iyo nzovu yari hafite indiri kuryo wageraga hose yamwirukankanaga byakurijeho kuhitirira uwo musozi bahita Kiyovu Ikiyovu ni Kiyovu kinini cya kindi cyabirukankanaga baje guhiga baravuga ngo hariya hakurya ni mu Kiyovu Ikiyovu inzovu nini yabirukankanaga bagiye guhiga igihe cyarashize iyo nzovu iza gusaza irapfa abatwa bari bahazengurutse barayirya barayimara barangije biturira kuri uwo musozi ari wo hafa ha kuko abasengerezi ndetse na hano aho bita mu Kiyovu cy'abakire nuko bahera ko nabo bita abayovu kubwo gutura kuri uwo musozi witwaga Kiyovu waruje kuhakura iryo zina bitewe n'inzovu karundura yahabaga abo bantu babumbaga batwikaga bagahiga bagatwika inkono bakazicuruza bakurizaho kwitwa abayovu ntibaba abatwa babumba nk'abandi bose hirya no hino mu gihugu aho niho habaye inkomoko yabo bita ababumbyi b'abayovu tuzi mu mateka y'u Rwanda bari batuye ku musozi wa Kiyovu witiriwe inzovu nini yitwaga Ikiyovu Ikiyovu ni Ikiyovu kinini nyuma yaho mu 1964 nibwo yafashe izina rya komini Kiyovu ari nabwo havutse ikipe yitirirwa yitwa Kiyovu Sport na n'ubu irimo kuba inyabigwi mu mateka y'u Rwanda
Hirya no hino mu gihugu hari imisozi myinshi yagiye yimukana iryo zina. Hari nka Kagugu ka Kinyinya mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo, hari ahantu naho bita mu Kiyovu. Bahise mu Kiyovu kubwo ubwo bimuraga abaturage bari batuye mu Kiyovu cy'abakene hano, kuko abasengerezi bakajya kwiturira kuri uwo musozi. Nabo baravuga ngo naho ni mu Kiyovu kuko bimukanye iryo zina. Hari Kiyovu cya Kinihira ni mu murenge wa Bwishyura mu karere ka Karongi, naho hari umusozi witwa Kiyovu. Hari Kiyovu cya Kanyafurwe mu murenge wa Nyakiriba mu karere ka Rubavu, naho hari ahantu hitwa Kiyovu. Hari Kiyovu cya Shaki mu murenge wa Shyira mu karere ka Nyabihu mu ntara y'Uburengerazuba, naho hari ahantu hitwa Kiyovu. Hari Kiyovu cya Kabaya mu karere ka Ngororero, aho naho hiswe Kiyovu. Hari Kiyovu cya Pera mu murenge wa Bugarama mu karere ka Rusizi. Hari Kiyovu cya Gakoni mu murenge wa Muganza mu karere ka Rusizi. Hari Kiyovu cya Kanyakabuye mu karere ka Rusizi, ndetse ni Kiyovu cya Manyagiro yo mu murenge wa Manyagiro mu karere ka Gicumbi. Nukuvuga ngo imisozi yose yitwa Kiyovu dusanga mu mateka ya kera yose ikura ibirari byayo ahitwa Kiyovu, ho mu kagari ka Kiyovu mu murenge wa Rugenge mu karere ka Nyarugenge wa Kigali, hitiriwe inzovu nini yiswe Ikiyovu kuko cyari cyaragize indiri yayo yaho ari umutware waho, ku buryo nta muntu wenshi watinyukaga kuyisukira kuko yari inzovu nini itavogerwa, hakurizwamo kwitwa Kiyovu gutyo. Ngayo nguko ngenyito inkomoko Kiyovu cya Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Murakoze, murakarama.